aho neza banyita Umunyana Bernadette nkaba mpagarariye company yitwa INWOOD LTD ikaba itunganya furniture zikozwe mu mbaho zo mu Rwanda. Uko natangiye INWOOD ni urugendo rurerure nabaye mu bihugu bitandukanye za Egypte, Burkina Faso, Ethiopia, maze hagera igihe tujya muri Aziya n'umuryango wanjye tujya muri Laos aho natangiye gukora ibintu bya fashion na interior design. Muri 2014 dutaha mu Rwanda ntangira indi company yitwa Dokumai ari itunganya ibintu bya fashion, ibikapu bikozwe mu ruhu n'ibindi bintu bitandukanye byo gufunika intebe. 2016 ntangira gukorana na INWOOD. Dukorana neza, tubakorera gufunika intebe nabyo mu ruhu cyangwa se no mu bitambaro. 2019 nyiri company ya INWOOD arataha, company ndayigura ndayigumana kugeza uyu munsi kubera ko nabonaga izo company ebyiri zuzuzanya. Kuko INWOOD itanga akazi muri Dokumai na Dokumai hari akazi iha INWOOD. Mbona ni byiza rero kugira ngo izo company nzigumane zombi nubwo bigoye kujera company ebyiri ariko zo ntabwo biba bigoye cyane kubera ko zuzuzanya. Uko dukora izi furniture zacu z'abakiriya ni umukiriya araza aratugana akatubwira icyo yifuza ari imeza cyangwa se intebe cyangwa se igitanda nyuma ashobora kuza yizaniye design cyangwa se akatubwira ibyo ashaka tukayimukorera iyo design amaze kureba design ubwo araza agahitamwo imbaho tuba dufite hari imbaho inturusu hari greveria hari imisave byose biba ari byo ibiti byo mu Rwanda biba byumye hano murabibona hari utu eshantiyo twerekana hano hari inturusu y'umweru y'umutuku hari na cypre pinusi byose agahitamo urubaho tuzamukoreramo intebe cyangwa se gitanda cyangwa se n'intebe etajeri byose amaze kubihitamo akatubwira nuko finissage izaba imeze niba ari verni ibengerana cyangwa se ari mate tujya dukoresha n'amavuta akozwe mu bishashara yo beeswax nayo turayikoresha muri finissage ugasanga urubaho ari rwiza cyane. Nyuma tumaze kwemeranya kuri ibyo tumwoherereza proforma akayemeza akemeza na design nyuma tugatangira gukora prosesi zo gutunganya igitanda cyangwa se intebe iby'umukiriya yahisemo nyine. Iyo prosesi tujya guhitamo za mbaho yahisemo tukahitamo imbaho ari 10 tuzakoresha ku kabati cyangwa se ku meza yahisemo abakozi tukabagaburamo ibice abazakora kubaza gusatura koza guteranya gukora finishing no gukata ibintu tukabibagabura buri mukozi wese akaba afite icyo azakora kuri ako kabati cyangwa se imeza. Dukora ibintu byinshi bitandukanye mushobora gukoresha mu nzu zanyu cyangwa se mu mahoteli cyangwa se mu mabiro mu maofisi nk'amameza yo gukoreraho muri biro ibitanda ububati bwo kubikamo imyenda bwo kubikamo ibitabo ama TV stand n'ibindi bintu bitandukanye bikozwe mu mbaho. Niba
niba mwifuza gukoresha cyangwa se kugura ibikoresho bikozwe mu mbaho nka TV stand, bookshelf, ameza cyangwa se ibindi bintu byo muri office muzatugane turabikora neza mu mbaho zitazabatenguha zumye. Kubifuza kugura product zacu bazisanga kuri Lemigo Hotel aho dufite showroom cyangwa kuri website ya INWOOD. Ushobora no kuzigurira kuri online kuri RwandaMart.